kongeye turatomboye bana b'Imana kuba tugiye kujya guhurira ngaha kuri buri munsi kubera urukundo rw'Imana kugira ngo tuyisingize kuko Imana ni urukundo. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Imana ni urukundo, natwe iradukunda, akaba nacyo iduhamagariye kuri iki cyumweru urukundo, kuri iki cyumweru cya gatanu cya Pasika tariki 15 Gicurasi 2022. Isomo rya mbere mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa umutwe wa 14 murongo 21 kugeza ku 27. Pawulo na Barinaba bahera ko basubira Ikoniyo ni Antiyokiya, bakomezaga umutima w'abigishwa bakabatera umwete ngo bakomere mu kwemera, bababwira bati ni ngombwa ko tunyura mu magorwa menshi kugira ngo tubone kwinjira mu ngoma y'Imana. Nuko bashyiraho abakuru muri buri kiliziya, bamaze gusenga no gusiba kurya babaragiza Nyagasani bari baremeye. Hanyuma bambukanya karere ka Pisidiya bagera muri Pamfiliya, bamaze kwamamaza ijambo ry'Imana i Perije bamanuka berekeza Ataliya, bahavuye bajya mu bwato berekeza Antiyokiya ari nawo mujyi bari baraturutsemo, ubwo abavandimwe babo babaragizaga Imana babasabira kuzatunganya umurimo nyine bari bamaze kurangiza. Bagezeyo bakoranya kiliziya babatekereza iby'Imana yakoranye nabo byose, ariko cyane cyane ko yugururiye abanyamahanga irembo ry'ukwemera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 145. Nyagasani Imana nyirijuru n'isi, singizwe iteka ryose. Uhora n'umunyampuhwe n'umunyaneza, batinda kurakara kandi akagira urugwiro. Uhora agirira bose ibambe, maze imbabazi ze zigasakara mu biremwa bye byose. Uhora ibiremwa byawe byose ni byo bigushima, abayoboke bawe bagusingize. Bazarate ikuzo ry'ingoma yawe, batangaze ubushobozi bwawe. Bazamenyeshe bene muntu ibigwi byawe, n'ikuzo ritamanzwe ry'ingoma yawe. Ingoma yawe ni ingoma ihoraho mu bihe byose, ubutegetsi bwawe buzaramba. Nyagasani Imana nyirijuru n'isi, singizwe iteka ryose. Isomo rya kabiri ryo mu gitabo cy'Ibyahishuwe, umutwe wa 21, umurongo wa 5-5. Ngewe Yohani mbona ijuru rishya n'isi nshya. Koko rero ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byazimiye n'inyanja itakiriho. Nuko mbona umurwa mutagatifu Yeruzalemu nshya yurukaga iva mu ijuru ku Mana, yabukereye nk'umugeni witeguye gusanganira umugabo we. Hanyuma numva ijwi riranguruye riturutse mu ntebe y'ubwami rivuga riti, dore ingoro y'Imana mu bantu, izabana nabo, bazaba abantu bayo, Imana nayo ibane nabo. Izahanagura icyitwa amarira cyose ku maso yabo, n'urupfu rwoye kuzongera kubaho ukundi. Icyunamo, amaganya n'imibabaro nabyo ntibizongera kubaho ukundi, kuko ibya kera byose birangiye. Nuko yicaye ku ntebe y'ubwami aravuga ati, dore ibintu byose bigize bishya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ifashi ntagatifu kwanditswe na Yohani umutwe wa 13 umurongo wa 31 kugeza kwa 35. Mu isangira rya nyuma Yesu yagiranye n'abigishwa be, Yuda amaze kugenda, Yesu aravuga ati, ubu rero umwana w'umuntu ahawe ikuzo n'Imana iherewe ikuzo muri we. Ubwo rero Imana iherewe ikuzo muri we, n'Imana izamuha ikuzo muri yo, kandi dore iri hafi yo kumukuza. Twana twanjye, ndacyari kumwe namwe igihe kigufi. Mbahaye itegeko rishya, nimukundane kandi mukundane nk'uko nabakunze. Icyo bose bazamenyera ko muri abigishwa banjye ni urukundo muzaba mufitanye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Icyo bose bazamenyera ko muri abigishwa banjye ni urukundo muzaba mufitanye. Amen, amen. Bakristo bavandimwe muri Kristo, nimugume mu rukundo rwa Kristo, bityo urukundo rwa Kristo rusabe mu mitima yacu, tumukunde, tumukundisha abandi buri munsi. Amasomo y'icyumweru cya gatanu cya Pasika araryoshye cyane, aho tujya kuzirikana kuri iryo jambo ritabura mu buzima bwacu bwa buri munsi, ritabura mu byo dukora byose, ritabura yewe no mu isengesho ryacu, yewe ribuze twapfa pe. Ryitwa ngo la charité, l'amour, Deus caritas est, Dieu est amour, Imana ni urukundo. Aha rero muri amasomo kizwi mu byacu yaduteguriye, tujya kuzirikana kuri uwo murage nyine w'urukundo, testament spirituel de l'amour. Rwa rukundo rutuma ibintu byongera kuba bishya, bikavugururwa, ibintu bigize bishya nk'uko Imana ifite ubwiye. Nuko abari baguye bakabyuka,
bakagarukira Imana kubera iki urukundo. Ubwo tujye kuzirikana urwo rukundo mu ngingo igira iti ahari urukundo Imana ibihari. Ubwo bihita byumvikana ko n'ikinyuranyo cyashoboka nyine ahatari urukundo nanone byumvikane haba hari urwango, shitani nayo ibihari. Ahatari urukundo haba hari urwango, ahatari urukundo haba hari shitani, ahari urukundo hari Imana. Mu kuzirikana kuri iyi ngingo ahari urukundo Imana ibihari, hari imirongo itatu tujye kugenderaho, bityo nanjye nze gusohoka ahangaha kuri buri munsi, nze gusohoka mu isengesho, nze gusohoka mu misa, nze kuba numvise uyu munsi narantu ikita urwango rwose kibitse hehe umutima wanjye. Ni imitsi iki? Urukundo. Icya mbere umurage w'urukundo, icya kabiri ubwoko bw'urukundo, icya gatatu ibimenyetso by'urukundo. Reka rero duhere ku ngingo ya mbere, umurage w'urukundo, testament spirituel de l'amour. Mutagatifu Agustin ati aime ce que tu voudras, kunda maze ukore icyo ushaka. Amen. Ariko ubundi njye umutima wanjye mfite urukundo? Aha hari abantu bamwe bivumbura ngo ntibajya mu misa ngo kubera ko bahora bumva buri gihe bavuga ngo ijambo urukundo, ngo misa ntishobora kurangira batavuze ngo ijambo urukundo. Koko nibyo, koko nta sengesho ritagira urukundo ryabaho, nta misa itagira urukundo ryabaho. Nguko rero ko urukundo rugomba kudusigasira buri munsi, kunda maze ukore icyo ushaka. Nyine twumvise muri amasomo cyane cyane isomo rya mbere uburyo urukundo rwa Kristo rugurumana mu ntumwa. Ndakubwiza ukuri, nta buryo bari gukora ziriya ngendo zose ziyobokamana zo kogeza ivanjiri atari urukundo rwa Kristo bafite, ukunda kiliziya. Twumvise mu isomo rya mbere intumwa Pawulo na Barinaba ingendo bakoze, uburyo bagiye kwigisha bakongera ukwemera mu bayoboke b'Imana abigishwa. Twumvise uburyo bagiye bagenda bakomeza amakoraniro yo gusengeramo za kiliziya, bashyiraho abayobozi nk'abahagarariye Kristo aho ngaho nyine, abahagarariye Imana. Ubwo bageze bati Pawulo na Barinaba bakomezaga umutima w'abigishwa bakabatera umwete ngo bakomere mu kwemera, bababwira bati ni ngombwa ko tunyura mu magorwa menshi kugira ngo tubone kwinjira mu ngoma y'Imana. Amen. Kuvunika kavunikira abakristo. Ngo urwo rukundo rwo kwitangira abandi, nk'uko bikiramaye bihanuye kibeho ati ntawe ukiza roho z'abantu adamaraye aseka. Bisaba rero kubabara kugira ngo nzababarire abandi, bisaba kuvunika ngo ngire uruhare mu kuruhura abandi. Pawulo wakoze gutwitangira witangira Kristo n'ivanjiri ye. Pawulo intumwa y'amahanga, Pawulo intumwa ya Kristo, bityo umwogeza hose kugeza n'uko umupfiriye. Ngiyi intumwa kuzira inkuru nziza. Na Zaburi y'iki cyumweru iratubwira ubugwaneza bw'Imana, Deus caritas est, Imana n'urukundo, impuhwe z'Imana. Ubwo bagize bati uhora n'umunyampuhwe n'umunyambabazi, kandi urukundo rwe ruhoraho iteka, ruhora ari rushya. Nk'uko twarabizirikanye no mu isomo rya kabiri, ubwo Yohani mu ibonekerwa rye muri iki gitabo cye byahishuwe, abo ni ibintu bishya gusa. Ijuru rishya n'isi nshya, Yeruzalemu nshya, bitwerekeza uko abantu bamera nyine bafite urukundo. Iyo umuntu afite urwango aba ashaje, waba ufite urukundo ukaba uri mushya. Iyo abantu bari kumwe n'Imana baba bashya barahinduka. Ubwo Yohani yagize ati dore ingoro y'Imana mu bantu, Imana iri kumwe n'abantu, Imana iri mu bantu. Ingoro rero akaba ari Imana ubwayo, ntabwo ari iy'ingiyi y'amatafari n'amabuye, ahubwo temple spirituel, ingoro y'Imana nyine, umutima wanjye. Hahandi nyine duhurira n'Imana hari urukundo, Imana itahabura nyine. Hahandi ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye mu izina ry'Imana bayambaza basenga ngo Imana ibigize gute, Imana ibiri kumwe nabo. Ubu tubisanga mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 18 umurongo wa 20. Dore kandi n'ikindi kimenyetso Yohani yatanze cy'ibyo bintu bishya ni ibyishimo, la joie. Ubwo yagize ati Imana izahanagura icyitwa amarira cyose ku maso yabo, n'urupfu rwe kuzongera kubaho ukundi. Amen. La joie, ibyishimo. Urupfu ntabwo ari urupfu physique, kugushyira mu mva mu gitaka, ahubwo urupfu ni ukubura Imana. Kuba utari muri Yesu iyo nayo ni impanuka, ubwo ni urupfu. Kubura urukundo iyo nayo ni impanuka. Yesu rero uyu munsi yifuje ko twaba bazima, bityo akatuvugurura. Ubwo muri ivaji ya none aduhaye umurage urukundo, heritage de l'amour, heritage spirituel. Ubwo Yesu yagize ati mbahaye itegeko rishya, nimukundane nk'uko nabakunze. Amen. Ivanjiri tumaze kumva, la dernière scène, isangira rya nyuma, nyuma y'uko Yesu yogeje ibirenge by'intumwa ze ku wa kane mutagatifu arahari budupfire, yagaragarije intumwa ze ko bazahorana muri icyo kimenyetso cy'urukundo. Nanone ku
kwicisha bugufi no kugirira abandi neza kubitangira kubakorera ku mugaragu w'abandi l'amour est un mémorial de la présence réelle du Christ Christ arahibereye anari biganisha hehe ku Eucharistia cyafunguro Yesu wigira Eucharistia kugira ngo abandi natwe kubera iki kwiyoroshya nguko uko dusangira tugasangira Eucharistia nk'ikimenyetso cy'urukundo cya Kristo utwitangira ndetse buri munsi muri buri misezi yongera kwitanga kugira ngo twitangire ariko nanone agakomeza nyine kugumana natwe la mémoire urwibutso uyu munsi twakwibaza tuti kuki Yesu amaze kugira neza intumwa ze bari bateranye akazoza ibirenge yewe bakanasangira akabera ku rukundo rushyitse kuki muri aba ngaba hagiye kubonekamo Yuda ujye kumugambanira wasanga Yuda ameze nka yambwa barangiza kugaburira igahita ikandagira isahani bayigaburiyeho ese urugereza bahaye ko gukundana Yuda ntiyarahari ntiyabyumvise ntibasangiye nawe we ntiyamwogeje ibirenge ese urukundo rwa Yuda kuri Yesu rwabwitira ihe zina ibaze nanjye nibaze tujye ku ngingo ya kabiri ubwoko bw'urukundo kuri iyi ngingo turamurikirwa n'abantu babiri abagereki ndetse na mutagatifu Agustini aho tuza gutandukanya urukundo nyarwo l'amour parfait qui chasse la crainte rwa rukundo rushyitse nyine rwirukana ubwoba rukaza no kwemera ndetse n'urukundo rudashyitse rwa rukundo rw'igihu cyagira urukizabyara igihu ngira ukimenye hakiri kare urukundo rwo mu gihu ndetse no mu gihu kandi byaba abagereki bari bafite ubwoko bwinshi bw'urukundo uko bagendaga babitandukanya ariko hari butatu bw'ingenzi ngira ngo ngarukeho hari urukundo filia rw'umubyeyi n'umwana hari n'urukundo eros hari n'urukundo agape ubwoko bubiri bwa nyuma nibwo nifuza kugarukaho maze nanjye nze kureba aho mperereye niba ndi kumwe n'Imana kuko Imana ari urukundo kandi hari urukundo haba hari Imana cyangwa niba ari shitani uri gukomeza ankoresha kandi byaba nabyo reka duhere ku rukundo rwa mbere l'amour eros c'est l'amour de soi l'amour qui profite l'autre jusqu'à le détruire ngo ni urukundo rwo kwireba kwibonekeza ukaba wareba umubiri wawe gusa ugashaka kurangiza ibyo umubiri gusaba ngo cy'umutima ushatse ngo gihe ngo urwa rukundo rwampangushye kungukira ku wundi ariko ndakubwiza ukuri mubyeyi akabye kuvuga cyo uturongo tubiri ngo kiri cy'urwo rukundo ni uko rurangira rusenye undi destruction ushobora kugera kuri kwiyubaka ariko nibikaza kuragira ubusenye nk'uko kwica undi kugambanira undi nk'urwo rukundo nyine rwa Yuda kuri Yesu Yuda bishoboke ko yakundaga Yesu ariko amukunda eros agira ngo Yesu azarangize ibyifuzo bye gusa ubundi Yuda akomeze kwiberaho profite Jésus kugeza nyine amurangije kugeza mutanze naho urukundo rwa kabiri ni urukundo twakwita urukundo rw'Imana urukundo rushyitse c'est l'amour agape c'est l'amour de l'autre l'amour qui est prêt à se sacrifier pour l'autre ngo nokwitaga nyine no gukunda umuntu ukaba wanamwitangira rero rugiye gufatika ni Kristo hangaha nyine ku musaraba ya amare adi ungwemu ebe jusqu'aux ongles ukunda kugeza ku nzara kugeza ku musozo uko yaga ku nzara bari munsi nuko akaba akunda kugeza ku ndunduro yivangiye kumvise uyu munsi nyine uko akumva kuganisha kumva kugeza uko yitanga kwitangira undi nta nyungu yindi mutezeho mu gihe urwa mbere eros rwa rukundo rwa mpagushye rwa njyewe rurangira ukunda asenyutse wibwiraga ko ukunda apfuye naho ngo urwa kabiri rwa agape ngo ndakubwiza ukuri ntirurangira kuko ubuzima nyine buhora bwivugurura urukundo ruhora bwivugurura ahubwo kontre ugukunda akaba ashobora no gupfa mu kibi cyawe wowe ugakomeza kubaho mu gihe ugukunda nyine yapfuye babyeyi urukundo rurakomeye ni Yesu Kristo warushobora ni Yesu Kristo kandi natwe adushoboza undi mwanditsi tugenda kujya ngo dusobanukirwe n'urukundo urwo ari rwo ndetse n'utari rwo ni mutagatifu Agustini ubwo yavugaga ati il y a des amours qui régissent des cités ngo hari urukundo rw'ubwoko bubiri ruyobora imijyi ibiri urukundo rwa mbere cyangwa umujyi wa mbere uyitwa civitas terrene cité terrestre ni umurwa w'isi amategeko y'abantu c'est l'amour de soi jusqu'au mépris de Dieu ngo ni urukundo rwa njyewe ngo niwe muntu wikunda akireba akibona akitegeka akigenga kugeza ryari yibagiwe Imana un oubli de Dieu naho umujyi wa kabiri Deutsche Vitate Dei c'est la cité de Dieu ou la cité céleste ngo ni umurwa w'Imana c'est l'amour de Dieu jusqu'au mépris de soi
onurukundo imana ikunda abantu kugeza ubwo yibagiwe ubwayo ikemera kwitangira abantu kugeza ubwo Yesu Kristo adupfira ku musaraba urwa mbere no kwikunda urwa kabiri no gukunda abandi ese mu byeyi mu Kristo wo muri iyi minsi uri kubarizwa mu rwa wowe utegeka imana cyangwa n'imana ari kugutegeka muri iyi minsi hari abantu bamwe barizwa mu mugi wa mbere kwa Erosi kwa kundi kwikunda ugakabya abandi bakaburizwamo kwishyira imbere hari n'abandi cyakora bashobora kuba bari kubarizwa mu mugi wa Agape kugira ngo nyine bagengwe n'Imana hari urukundo Imana ibihari kugira ngo uze gusobanukirwa ubwoko bibi bw'urukundo Erosi Agape urukundo ushobora kwikunda ukanga abandi ndetse n'urukundo Imana yagukunda uze kuzirikana kuri izi nteruro enye Imana ikunda abantu Intero ya kabiri Yohani akunda Pawulo intero ya gatatu Pawulo akunda inyama intero ya kane injangwe ikunda imbeba ukurikije igisobanuro cya Erosi na Agape shyira izo nteruro enye ahakwiye maze nabuze kureba n'urukundo rwawe rutarwo gukunda ibiryo biza kurangira nyine ubibaza ubiriye cyangwa urukundo rwawe wasanga rumeze nk'uko injangwe ikunda imbeba yibaze nange nibaze ingingo ya gatatu ibimenyetso by'urukundo ese niki kikubwira kukunda niki cyakubwira umuntu ugukunda umuhanga ati umuntu nakubwira ko gukunda uzabyakire neza ariko fete attention danger de mort nuramuka umubajije impamvu agukunda akagira cyo akagira cya akabara yikubwiye akabara yibonye aha uzandikeho danger de mort uzakizwe n'amaguru pe nakubwiza ukora aho ngaho ngo nta rukundo ruba rurimo iyo ni Erose yigendera pe kwa rukundo rwa mpangushye kuko umunsi cyagukundiraga kizaramuka cyashize ya mafaranga wamuhaga karamuka ashize utakiyamuha nakubwiza ukuri azahita kwanga ndetse kwanga urunuka agushyire mu gitebo cy'imyavu rero bakristo bavandimwe ikimenyetso cy'urukundo nyarwo on appelle amour désintéressé kwa rukundo utagendera ku nyungu rutagendera ku mafaranga rutagendera ku byumba ahubwo urukundo rw'ukwigana rwa Yesu amour désintéressé agape kwa rukundo rudateze inyungu ahubwo kwitanga kwitangira undi nta zindi nyungu mutezeho reka dusoreze ku nkuru y'urukundo iherutse kubera hirya kure cyane muri Afurika Trelon, umunsi umwe arimo wa segonderi yigishaga abanyeshuri b'abakobwa muri bo rero byaba ni byo kwanyakiri atarara bushyitsi babyeyi ngo aza gukundamo umwe kurya mwarimu nyine yihererana umunyeshuri akamuha amanota y'ikirenga ari nako nyine gutereteramo n'umunyeshuri nawe aza gufatirwa nyine muri urwo rukundo rw'amanota nawe nyine aza kumukunda kakewe akagiwa mugarura ababyeyi murumva iyo sano y'amanota irakomeye pe ariko uyu mukobwa by'akarusho akaba yari umukobwa w'imfura wo kwa generale umusirikare ukomeye cyane muri icyo gihugu bityo ayo manota uwo mwarimu yiherewe umunyeshuri na ko umufiyanse we biramufasha akimuka nta ifora akoze kwimuka byihuse nubwo umwana atavaga buhoro mu ishuri kuva ababyeyi gusa bamwe bakabyishimira babibonaga ko uyu mwarimu yabatomboye kuba agiye gushakana n'umwana wo mu bisubizo ngo arakize birarangiye nuko bakomeza gukundana n'uwo mukobwa ariko hagati aho ukibaza ngo ni isano y'umunyeshuri na mwarimu izakomeza cyangwa ni ya fiyansaye gusa icyaje gukurikira muri icyo gihe cy'amahoro n'ibyishimo mu mudendezo mu kwishimisha uwo mukobwa asigaje igihembwe kimwe nyine muri iyo fiyansaye yabo na wa mwarimu ngo arangize amashuri ye yisumbuye wa mwarimu na kwa mu fiyanse we aba yamuteye inda y'imisaraba cumi pe ubwo wa mukobwa abwiye fiyanse we ibyamubayeho ko atwite namwe mwumve nyine nk'umuntu mukundana ageze ikibazo nk'iki uko wamwitangira kuri iyo foto undi atishyirwa iyo shyirwa iyo niba utazi ubwenge birakureba nk'abandi bakobwa bose bo mu mujyi niba utazi ubwenge ibindi ntuzabimbaze nawe urabizi ko ntaho nagushyira iwacu ntazo mfite ntaho nagushyira wa mukobwa ukakomeza kumutakambira n'impuhwe nyinshi undi nakomeza kumwikuraho nuko byaje kurangira nyine wa mukobwa atashye iwabo nuko arikojeje ababyeyi be ubwo generali ahita yibaza uwo muntu utinyuka umukobwa w'imfura nuko ako kanya generali akarara bishe bikomeye cyane nuko ariyaruma agiye gushaka uwo muntu nyine wamuhemukiye ibaze nawe buriya mubonye icyo yamukorera ni nko kumurasa neza neza arabeshya nuko abarimu bimvise ko bari kumuhigahiga arahunga aracika iby'akazi ntiwamenya irengero ryabyo yakubwiza ukuri ikigo kugeza ubukiri mu mazi abira gihora kirinzwe n'ingabo umuyobozi wacyo arafunzwe n'abandi barimo bari bazi iby'urwo rukundo rw'uwo mwarimu ndetse n'uwo munyeshuri na kwa fiyanse bamwe barafunzwe abandi bari mu mazi abira bari mu buhungiro icyo kigo cyajemo akavuyo naho abo musore nabo bahita barabafunga bo kugeza igihe bazerekanira aho umwana wabo yagiye yahungiye ariko hagati aho generali n'ingabo ze bakomeje rusheshe bakomeje uburinzi kugira ngo
bazabone wa musore bakomeza bashakisha umubisha ari mu kimuryango wa general babyeyi bagiye mukurikiye murumva icyo gihe cyose kiri gutakaraho ngaho ese uyu mukobwa yindaza ibyara na mayeriki azayibyara bikunde ngo yikomereze amasomo ye urashinyagura ese uyu mufiance birinze kuvuga mwarimu we azatahuka ryari ngo bamuhembe se bamugororere se n'igihano cyangwa n'igihembo bakristo bavandimwe bana b'imana nguko uko akenshi twibeshya ngo turakundana urukundo rurenze igipimo nyine nawe umve ko rurenze igipimo ruzabesa ari urwa Yesu nyamara bikazarangira muri mpanguye dufunzwe duheze ishyanga mu buroko mu buhungiro none se tuvugisha ukuri mubyeyi niba koko uriya musore akunda uyu mukobwa kuki amwigaritse aho rukomeye kuki atemeye de risque kubera ko ukunda nyine uhemera nyine no kumwitangira ukirinda kumwihakana yamvuga umuhanga igira iti ukunda ntumwica ukunda ntumuroga ukunda ntumusambanya ukunda ntumwiba nibindi none kuki umwihakanye kandi mbere hose mu mwari abasheri abafiance muhujwe n'iki amanota amafaranga n'ibindi byinshi cyane bibabeshya mu rukundo rwaherwa kajya ibaze nawe wari amicus none hindutse enemicus wari inshuti none hindutse umwanzi kubera iki nakubwiza ukoraho nta rukundo rwari ruhari usige zatubeshyane ikimenyetso cy'urukundo nyarwo ni ukwitanga nta n'ikindi ni agape n'ukuvuga ko undi yagize ibyago yababaye ari mu gahinda aba nagufasha gifatikanya nawe c'est la compassion kwifatikanya n'undi ubabaye yishimana n'uwishimye naho se umuntu wo gukunda urukundo rw'amanota amafaranga imyambaro za promotion akazi irari ry'umuntu yashoboye kumurangiriza urwo ntaho rutanye n'urukundo rw'ijango n'imbeba yajangwe ikunda imbeba kujya ngo yigire gute se yigaburire se bene urwo rukundo rurangira mu mwobo rwa rukundo rwo mu gihuru babyeyi rwa rukundo rukazarangira yambaye bayimize nk'uko umujenerali guhigahiga mwarimu mu myobo mu bihuru n'ahandi hose urukundo rurangira mu bihuru babyeyi umunsi yamufashe ibyo bitoki bazabyenga iminyagara nakubwiza ukuri aho nta mani ihari aho ni mu nguriro ni kwa sekibi nawe umva akavuye urwo rukundo rwateje rumeze gutyo bose ni urukundo cyangwa n'urwango umva rero ahantu bizarangirira birangira kuri destruction nyine erosi naho nyine irangirira bakristo bavandimwe ingeso y'ubusambanyi idushuka ngo ni urukundo rugiye kwigaragaza kandi ari ukwishima warangiza ukishimisha bikaza kurangira ugushimutwa urangiriye ishyanga uheze ishyanga mbega amadegaraha ababyeyi mbega ibintu bisenyuka byinshi mbega kubura amahoro mbega kubura umutekano ngiyi erosi tugomba kwitondera kuri iki cyumweru irangira muri destruction usenyuka akavuyo n'ibindi byose bya shitani bikarangira mu rupfu nk'ukunda bikaza kurangira aguye ishyanga apfuye kandi nk'ukunda uba usigaye widegembye nuko najya aba numvagira ijambo rya Yesu nkarifata nk'itegeko ngomba kwandika mu mutima yewe nkaricaho n'uturongo dutanu ngiki cyumweru cya gatanu nyine cya pasika ndakubwiza ukuri nabaho neza nitangira abandi nishimye ubwo Yesu yagize ati icyo bose bazamenya ko muri abigishwa banjye n'urukundo nzamufitanye amen amen mwese mugire icyumweru cyiza imana iguhe umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu amen adimusi umukorera disinasi wa diyosezi ya cyangugu